Ma andrà a New York, non facile! Amadrapanyu hejuru twakire nyakubahwa chairman akaba n'umukandida wacu. Bavuye ahandi hafi Zangoma. Nabo twavanye aho twavanye Muraho muraho rero ndishimye cyane kubona umwanya nk'uyu uhura namwe kubonana namwe mungana mutya mwakoze cyane kuza mungana mutya nkuko byanavuzwe Norese yabivuze turi abaturanyi ndaza no kubabwira ibindi bijyanye n'uko guturana ariko reka mbanze nsubize ibyasabwe na Norese nuko yavuze mbere yanjye naho nanjye nari mbifite Thank you.
murakoze cyane. Ko nzashaka umwanya nkabatumira tugatarama ndetse twebwe kubera imyaka yacu naho tugeze n'ibyo twagiye buri gihe kigira ibyayo akantu twatangiye kukabona kera mbere yabo bana hanyuma ubwo abantu iyo bataramye barishima ndetse kubera ko katugezeho kera twe dushobora no kugaba ubwo tuzabagabira rero hanyuma icyatumye ntura mu Bugesera nkaturana namwe byari ugusubiza ikintu numvise kuva kera gituruka ahantu habiri hano mu Rwanda ubwaho ariko no mu baturanyi yavuze ngo ni umugesera babaga bavuze iki ariko no mugesera ni nk'igitutsi ariko igitutsi kijyanye n'uko natwe twitukaga kuko aha mu Bugesera mu mateka yavuzwe uko hari hateye bahakiraga abantu ngo bajye kugwayo ntabwo hari ahantu ho kuba banza ngo aha harabaye na za tsetse karya abantu bakarwara bagapfa hari abantu rero mu Rwanda bari bagenewe kuba mu Bugesera ngo bicwe n'indwara ya tsetse cyatumye mpatura n'iki rero cyangwa icyatumye hubakwa ibi mwahoze muvuga mwumva byubakwa n'ibindi biracyaza impamvu yari ukuvuga ngo mu Rwanda hose ahantu ho gucira abantu ngo bajye gushirirayo nta n'abantu abari bo bose mu Rwanda uwo ari we wese nta ugenewe kurimburwa ngo abuzwe ubuzima bwe nta numwe rero naravuze ngo hari ahantu hagomba kurimbura abantu reka ngende mpage nk'ikimenyetso cyo kubihakana cyo kubihakanya cyo kubirwanya ari hagati yacu tubane neza ari hagati yacu n'abaturanyi tubane neza hanyuma twe kwikorera ibyacu bitureba dukore ibyacu by'amajyambere ari umunyabugesera ari uturuka mu kandi karere k'iki gihugu cyacu
bagira ubuzima bumwe, bagira amajyambere amwe, bagira umutekano umwe, twese nk'Abanyarwanda tube kimwe dutere imbere. Sibyo? Hanyuma rero twebwe, yewe n'urungano rwanjye, abo tungana bo myaka nk'iyanjye, hari abo nduta banyegereye, hari abanduta nanjye ngenda negera, twagize amahirwe. Hari igihe twagize amahirwe, igihe twagize amahirwe yo kuba FPR FPR inkotanyi. FPR ntabwo ari ziriya nyuguti eshatu gusa. FPR ni politiki, ni uburyo bwo gutekereza, ni uburyo bwo kubaho, ni uburyo bw'imikorere ijyanye n'ukuntu abantu bakwiye kubaho, ijyanye n'ukuntu bakwiye gutera imbere tukagana aho abandi bageze kera tukabageraho, ndetse byaba bishoboka tukabanyuraho. Ibyo rero ntabwo twabipfusha ubusa, cyane ndabibwira mwebwe urubyiruko, mwe mu kibyiruka bato, twifuza kubarera muri iyo politiki ya FPR yo gukotana, gukotanira umutekano n'amajyambere y'igihugu cyacu. Ariko mujye mwibaza, umuntu ni nk'undi, haba hano mu Rwanda, haba mu baturanyi, haba i Burayi, mahanga akize ateye imbere cyane, buriya bageze kuri byinshi ariko ntabwo baragera ku kurema umuntu, kuko ntibyashoboka. Niyo mpamvu rero twebwe tunababwira, kandi niko mukwiriye kumera mwebwe urubyiruko rwa FPR rw'Abanyarwanda b'ubu, ukwiye gutinyuka mwebwe ukareba umuntu mu maso mukamubwira ko atari Imana yanyu. Ntabwo ari bo Mana rwose. Iyo niyo ngiro, niyo ntego, niyo politiki ya FPR, niyo politiki y'inkotanyi, gukotana. Murabizi mugomba gukotana, nibwo mugera ku buzima mwifuza kugeraho. Nta muntu uzaza ngo adutobangire ibyo twubaka. Ntabwo azabyishimira icyo azamuha. Hari n'abariya rero bakoresha bamwe bake cyane muri twe, bakabagira ibitangaza, bakaba
Baraba shuka wenu. Buriya bazarinda basaza bashire mu mwuka ntacyo bagezeho ari igikoresho gusa. Twe rero turebe igihugu cyacu. Twirebe. Turebane tumenyane. Tumenye ko ibyiza bibaye kuri umwe bikwiye kugera no ku wundi, bikwiye kugera kuri twese, bikwiye kugera ku gihugu cyose, bityo tugatera imbere iby'abandi, tukaberekera ba nyirabyo. Usibye kubana nabo neza, gukorana nabo neza, guhana amahoro. Ariko iyo ushaka amahoro witegura no kuyarinda. Twe rero twiteguye kuyarinda, nimwe duheraho kandi. Turangije iby'umutekano. Igikurikiraho cyangombwa ni politiki nziza itagira uwisiga inyuma mu gikorwa gikuru dushyira imbere cy'amajyambere. Amajyambere murayi bumva, gutera imbere. Abantu ntibahore baganya umuhanda, baganya amashuri, baganya ubuzima, ibintu bitanga ubuzima, baganya ifunguro, ukaba umuryango, ukagira abana, urimo umugore n'umugabo, ugasanga baragorobye, bifashe ku itama, ntibafite aho ribuvane ikiri bubatunge. Ntabwo ibyo bikwiriye kuba amateka yahise dusiga inyuma mu gihugu cyacu. Sibyo? Iyo rero niyo nzira turimo. Ntabwo dutangiye uyu munsi, ntabwo dutangiye ubu. Icyo turimo ubu ngubu kiraganisha mu bikorwa by'itariki 15 z'uku kwezi mu minsi mike iri imbere, bayivuze 9, kugira ngo mu buryo bwa demokarasi nk'abanyarwanda twongere duhitemo uko dukomeza iyo nzira. Iyo ni muzatorage muzamutoye FPR, ubwo nyine nanjye nzaba ndimo, kuko maze rero jyewe ndije kubera mwe. Namwe muzabe mwe kubera jye. Hanyuma rero urumva ko ibintu ari magirirane, ni icyo gihango nyine. Kandi dufitanye igihango twese hamwe. Twese hamwe nuko tugeraho tukivanamo
intarige imbere y'izindi. Sibyo? Nibyo cyane. Rero wavuga ibyacu, wavuga amateka, avuga aho tuvuye, aho byo tunyuzemo, aho tugeze, aho tujya. Ibyo ngira ngo musanzwe mubyumva, nta nubwo twabivuga muri aya masaha ngo tubirangize. Gusa nagira ngo ndangize nongera kubashimira cyane rwose. Ndayakiriye ni byiza ko turangirije kuri izo ntare z'inkotanyi. Ndagira ngo mbashimire ko mwaje, ko twahuye, mbabwire ko nishimye, hanyuma bizahora bityo kandi igihe kirekire. Mwakoze cyane.